Mubizi kuko nari mbizi ko umunsi uzagera nyamukandagira muri zirindwi za nyuma irakubaga, iba ari mbi cyane ibigenda. Icyo nibwo umenya ko yitwa nyamukandagira, izana rya janja ryayo ku gikombe. Azayikubita Uzayibaze ya inkonji mu Kigali. gihorihori. Iragukandura byumva. Nta muntu utabizi. Nawe Bazayibaze Kiyovu, Kuko bazayibaze Kigali, bazayibaze cyane, Mukura. cyane. Ni réalité Ikipe yose tuzi. yagerageje Yanditse gukina na amateka. Ukina nayo ugomba gushyiramo gap nini, ukora cumi na Ntushobora kwitsinda ku Mukura. buryo yiheba ubwayo ikabivamo. Naho uri gusigamo abiri, uri gusigamo atatu, uri gusigamo abiri, ngo yatsinzwe, ngo nanjye natsinzwe. Sawa, namubyibuka. Ndavuga ni Rayon Sport ifite ikibazo gikomeye itazi, ntiyifokasinzeho mu kibuga, ifokasinze hanze y'ikibuga. Muribuka mvuga kuri case ya Gacinya, byaranagiye bijya no ku yandi maradiyo, babigira débat. Nari nzi ibyo ndi kuvuga. Donc Rayon ntiyarebaga ukuntu iri kugenda itakaza, ishonga nk'isabune, igatinda ngo APR yitwaye ite, yo ntirebe amakosa yayo. Kuko kuba APR yatsinzwe nawe watsinzwe ntibiguha uburenganzira bwo kudasuzuma impamvu uri gutsindwa, kuko hakaba ahubwo uri gufatiraho ugatsinda. Ba mugani ngo watsinzwe, ariko kuko umukeba nawe ahise Uri atsindwa, kumva ubwenge buke ugahita burimo. wibagirwa ko watsinzwe, ukamera nk'aho watsinze ngo koko, natsinzwe, ugatangaza. ngo ariko na APR yatsinzwe. Ese niwe wayitsinze? Bugacya n'ejo ngo natsinzwe, ngo ariko na APR yatsinzwe. Bararangaye cyane kuri icyo cyane. kintu. Bagakomeza ngo ntibajya buzuza stade, ngo ariko njye nujuje stade. Nababwira ibintu murimo ntabwo mubizi.